ndabasuhuje mwese kandi mbifurije amahoro y'Imana. Ariko kandi reka tujye twibuka dushima Imana y'urubasha idufasha ikadushoboza ikatubera ijisho naho yaca ndabasha kwirebera. Ahubwo se ko kuvuga ari ugutaruka nkuba Imana igize itya iti murantura ibitambo ibaze twatamba iki mw'abantu? Sibwo wasanga twese dutangiye tuti data twese uraturebe twitegereze turebane impuhwe tugutumiye imitima yacu yitwarire gusa twayikoramo tukayiha Imana ubu twayitura iki koko? Tekereza iyaremye byose ndasize na kimwe kandi ntawe yisunze igasiga muntu ikamusigiriza iti cyose nanjye sibyo gusa ikamusenderezaho iyo misusi iri ndasa na busa n'ibindi byose usanzwe ubona ku isi ndakurahiye. Ngaho tekereza wenda simbitizeho nako sinzi gusa nzi ko itasobwe ubwo yagiraga iti nkugize rudasumbwa mu byo usanze byisasire ubyisegure ntusibe gusa kwigengesera no gusigasira isi kugira ngo uzayisige isa neza kurusha uko wayisanze. Turabikora se muntu uwo ati sinkabikozwe da dore ibyasariyemo ntibisobanuse arasakuma byose busa adasize n'ibisanzwe za misire n'ibindi byo ntasobanukiwe kugira ngo ntibisa n'ibizadusenyera aho isi se mw'abantu. Cyakora mana ngiye mbona utakinarakara nako nizere ko utanyumvise sigaho rwose ntuturakarire mana umushinyi wabise kuva ku bwa Adamu kugera ubu ntawawukira rwose. Cyakora mbabajwe n'uwawuzira yarayavutse yabarenganye gusa ariko niwahandi Imana n'igitangaza n'igitangaza ibaza ariko uzi ko nabo twita intiti butiti batatekereza kwitesha agaciro barebe no mu nama burya bayitwaje bagira batya bakayandikisha utw'ingenzi ku ruhande uzibeshye se uyu mwana agiye kwishyura be ko atagaruka idahari nta burezi nta bumenyi mbese nta terambere ikaramu urayivuga ibyo yanditse ntibisibamo yimijwe n'ikaramu ntiramburu ikaramu none se nturumva reka nkubaze nturumva abahinzi bayibuze batizuba n'ingumba bakarira yo kwarika bibaza hazaza batinzariza binoma ntabwo wahumvise kinarahumvise icyakora yaraguye pe iragwa imyaka itahuye abana bayibonye iganikano bati bye bye papa wacu nuko ikimara kugwa imbwa zose ziza zisanga baraho baraseka ati burya avuka imbwa imanuka ihiye barayireka iribwa n'izo mbwa nyine zirayirya ariko zikiraho tubona umugabo aje atarwambaye da araje abafashe imwe arayipfundura ayidubika imunwa arayinywa da izi ni zibonye ziti ntitwarindira ahangaha zikizwa nayo zameze zikwira imishwaro erega burya imbeba zitinya injangu kugira ngo ntihasigaye yonyine iri aho ngaho yamanjiriwe mu gihe gitegereje ariko abarebeye kurabona bagenzi baza birukanka bati nyabuneka bidusiga natwe turagiye iyo nyabugogo uri kujya natwe niyo tugiye nuko binjiramo mu kanya nk'ako guhumbya ibiruzuye nuko ye nyirayo ngo agire gutya ngasohoke yitegereza ukuntu isa neza iteye n'uturange ati byanjye birakemutse sinzongera guserana nyiri ibyona nuko apanga kwimuka bintu abishyira ku murongo ngo agiye kwimuka agize ngo agende abayihasa umugeri wa mbere rimwe kabiri gatatu iti ntabwo naka n'abamuhe nimero buri uko azandikamo kugira ngo yabonye uko ahamagara umugore we se ubwo nyine yari yazimye abitekereza akanya gato niko kubwira bagenzi be ati ariko murabizi tugomba gukosha indi dore indi irakuze kandi burya se kuri kuzibishya isombe si nka bya bindi bya kongo ngo gakuze ngo karyoshye imboga ku isekuruho sayo rwose nuko barayikosha bageze mu rugo barishima bati ikibazo cyarahakira kemutse natwe abaturanye dukoma amashyi tukiyakoma ko kanya tuyabona iyo mbasesekaye mu kibuga maze si ukwesurana karahava
nguyu umufana w'umurindi n'umudiho ngibyishimo bishimasha imangwe mu mitima cyakora cyo abandi agahinda kabahindamo budege bageze aho bati ntabyo ariko iby'agahinda reka tubireke tubonye agasaro gasesa imirasire y'ubususuruke kadusanga ngako igasogi ihe gasabo bavuga make bati ni gasogi United sibwo yanze guciye ubusamo se isatira izo hasi zisigira isomo ry'urusobe ga zirasobanukirwa iti natambukaga ariko no mu cyambere iti ba namwe muraje mu mbona iki ni njye gasogi bavugaga rero inkuru ziravugwa izindi zirandikwa izitatsinzwe sugira ngo ntizakesheje rusengo nibyo ariko mbabwira nyinaba ndashaka agahinda mugakandamize pe ndavuga ko mukanda ako kanyenyeri mpaka wenda ibyishimo bizashinga imizi ukagira ngo si ubuzima bwo muri ruhago bwo ntiburyoshye buraryoha tu abayibamo babikubwiye ni nkubwiye ko buryoshye bukaryoha ariko cyane cyane hahandi iyo batangiye kuvuga imisango maze abasango bagatangara nibwo wumva ko buryoshye sinabugiyemo se njye nabugiyemo kandi ubwo nagiyemo nabutashye bwabereye iyo ngiyo ibugoye ntako mbugezemo nicaye n'umusare ndebye mbona umuhengeri uraje mu mazi n'impanuka z'ubuvuna muheto ko zirindwa mubira niko gusubira umusozi nti aho gupfa none napfa ejo nigereye umusozi ubwo uruhinja rwanyumvaga ibyo mvuga numva rurimo rurahiraho ngaho impuhwe ziransaga ndarwegera ngo nduterure ndusimbagize nyirwegera niko kureba mbona amatwi hakurya iyo rurarenga ntiburya urukwavu rurirukanka n'utarwemera yemere ko rubizi rwose ngikebuka mbona umusaza araje ananiwe ati mwana wa wanshomeye aka kandiko nanjye ndagafata ntindagasoma mba nkubise ko umunwaga ndagasoma umusaza atakira n'uyu muhanare nibagiwe mwana we inyota ntiyari inyishe se ntagasomye nda ariko bidatinze mbona uwo musaza yeguye inkoni ye atangira kuyisuzuma sinzi ibyo yayikoreragaho ambwira ngo arashaka kuzayihanganisha ngo n'abo yitaga abajura bamwiba sinzi ibyo bapfaga akiyifata biramucise ga iragenda irirukanka haciyeho kabiri tuyumviye mu bushinwa ngo abantu bashize ibintu byabashobeye ubushobozi burabashiranye kandi bagishishoza bati ntabwo murojya amagaza amazi si ya yandi abinahati turi mu bihe bidasanzwe natwe rero tugomba kuba badasanzwe reka twirinde coronavirus tureke ubuzima bwagaruka mw'abantu ndabashimiye cyane.